Ndagushuje mu izina rya Yesu Kristo, umwana w'Imana nzima. Ndaguha ikaze muri uyu mwanya wacu mwiza w'ijambo ry'Imana. Ugubwe neza rero n'iri jambo mu izina rya Yesu. Uyu munsi ijambo ry'Imana tugiye kuganira rifite umutwe w'amagambo uvuga ngo burya byose ni ukubera Uwiteka. Haleluya. Tugiye gusoma mu gitabo cya Zaburi ibice 127 umurongo waho wa mbere gusa. Uwiteka iyo atari we wubaka inzu, abayubaka baba baruhira ubusa. Uwiteka iyo atari we urinda umudugudu, umurinzi abera amaso ubusa. Haleluya. Iri jambo nshuti yanjye riradusobanurira yuko ntacyo tubasha gukora ku bwacu. Abubatsi iyo bubatse inzu batari kumwe n'Uwiteka ngo baba baruhira ubusa, ntabwo babasha kuyubaka ngo bayitunganye imere neza. Haleluya. Kandi ngo iyo Uwiteka atari urinze umudugudu, ngo umurinzi abera amaso ubusa, umujura yamutera akamwica. Abubatsi bakubaka inzu bari bonyine, bakayubaka bakoresheje ubwenge bwabo n'ubuhanga bwabo, inzu ikagwa ntigire icyo imara, ntibe nziza, ntibe iyo guturwamo. Icyo iri jambo rishaka kudusobanurira ni iki? Ni uko ntacyo tubasha gukora ku bwacu. Burya byose ni Uwiteka. Bya bindi byose ubona ukora ukabitunganya, ugakora akazi kagatungana, ukabyara abana ukabarera bakaba abana beza bafite imico myiza n'imyifatire myiza, burya ni ukubera Uwiteka. Haleluya. Ukava mu rugo mu gitondo, ukatsa imodoka, ukayitwara ukajya ku kazi, ukaza kugaruka amahoro, burya n'Uwiteka wabanye nawe mwene data. Si uko uzi gutwara neza mu muhanda. Haleluya. Kwa kundi ukora imishinga yawe igatungana bikagenda neza, ni ukubera Uwiteka nshuti yanjye. Ndagira ngo usubize amaso inyuma utekereze urukundo rw'Imana n'imbaraga z'Imana ku buzima bwawe. Nta na kimwe ubasha gukora atari Uwiteka, yewe haba no gutera n'intambwe n'imwe, haba no kuvuga ijambo, haba no kugira icyo ukora na kimwe, ni ukubera Uwiteka. Imana yacu irashaka ko twibuka imbaraga zayo ku buzima bwacu, irashaka ko twigarurira icyubahiro mu buzima bwacu bwose, tukamenya ko ntacyo tubasha gukora ubwacu atari Uwiteka. Imana iguha umugisha usubiza amaso inyuma wibuka ineza y'Imana ku buzima bwawe, bya bindi byose ukora bikagenda neza. Garurira Imana icyubahiro, uyibwire ngo Mwami Imana, ndagushima ko rero wanshoboje, ntabwo ari ubuhanga bwanjye, si ubwenge bwanjye, n'imbaraga zawe. Haleluya. Ijambo ry'Imana rivuga ngo uwirata wese yirate ko azi Imana. Kumenya Imana nibwo bwenge. Ntihakagire ikindi cyose wirata, ntihakagire ikindi cyose ushyira hejuru, si ubuhanga, si imbaraga, si amashuri menshi, ni ukubera Uwiteka.